Yes, nangiye mbasuhuza umuherereye hose mu Rwanda no hanze yarwo. Yes, watangira wibaza uti wikiresa tuzaniye iki hano kuri Gasake TV show. Ni amakuru yizewe, amakuru agezweho utari wumva handi hano. Yose muyabizi tuyasanga hano kuri Gasake TV show hamwe nanjye wikiresi. Yes, kuri uyu munsi mbazaniye inkuru ibabaje yo. Aho bevugwa yuko mu murenge wa Bumbogo inkuba yakubise abana batatu bavukana bose bitaba Imana. Iyi nkuba yaje gukubita aba bana umubyeyi wabo yari abasize mu nzu agiye ku muhanda kubashakira icyo kurya. Uyu mubyeyi yabanaga n'abana be batatu. Uyu mubyeyi w'umudamu yabanaga n'abana be batatu mu nzu, abasiga gato yagiye ku muhanda kubashakira icyo kurya asanga inkuba bose irabakubise. Babiri bahise bitaba Imana ako kanya, undi yaje kwitaba Imana akigera ku bitaro. Nyuma yuko uyu mubyeyi abonye ibimubayeho nawe yaje guhura n'ihungabana rikomeye cyane, nawe ubu muri aka kanya ari mu bitaro. Ni ibintu bibabaje cyane, ibaze kuba wari ufite abana bawe batatu mubana mu nzu mwenyine, wabasiga mu nzu ugasanga inkuba ibakubitiye bose icyarimwe barapfuye, urasigaye wenyine nawe naho uba usigaye. Ihangane mubyeyi. Yes, uyu mubyeyi rwose nk'uko bitangazwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bumbogo yaje kutubwira ati nibyo koko iyi nkuba yaje gukubita aba bana batatu bose bitaba Imana, ariko na nyina ubabyara nawe ubu yagiye mu bitaro kubera ihungabana. Nyuma yuko aba bana bitabye Imana bose bakaba bitabye Imana na nyina akaba ari mu bitaro, ubu rwose ni ibintu bitoroshye cyane. Yes, niba hari icyo wafasha uyu mubyeyi wagize ibi bibaye, kandi muri iki kiganiro murabizi cyane tuba turi kumwe niyo bita Serious Company. Niba uherereye muri Zambia ukaba wumviye Serious Company, ndakubwiye iki kigo nikigucika kigane. Waba ushaka kugura ikibanza, waba ushaka kugura inzu yo kubamo cyangwa iyo gucururizamo, waba ufite ishop icuruza ariko ukaba warabuze abakiriya, wirirwa usoma Bibiliya kandi atari impano yawe ari uburyo bwo kubura abakiriya, Serious Company yaje kubigufashamo. Yes, iragushakira amashopu meza acuruza amafaranga menshi, nawe uba umukire nk'abandi wirirwa utoba amakwaca. Aha kandi ndabuguhereza nimero ya Serious Company ni 0972 547189. Serious Company. Ndayisubiramo kandi nimero ya Serious Company ni 0972 547189. Serious Company. Yes, si impanuka yonyine yaje kuba mu Rwanda mu mujyi wa Kigali by'umwihariko, dore ko havugwa impanuka y'imodoka ikomeye cyane yaje kuba mu mujyi wa Kigali, aho tubabwira ko imodoka yavaga mu mujyi rwagati mu mujyi wa Kigali igana Nyabugogo yaje gukora impanuka ikomeye cyane. Yaje gukora impanuka ikomeye cyane ubwo yaje kubura feri imodoka igonga ibyapa by'umuhanda n'izindi modoka zose zari ziri ku ruhande. Reka twegere abaturage bari bahari aho hafi impanuka iba batubwira uko byagenze. Nzira duhagaze hangana rudasumbwa ntegereje ko nkajya mu rugo, mugiye kubona imodoka yari itwaye n'umudamu kubisa iki cyapa gutuberwa ibibaye, ubwo tubonye ari umukecuru bari kumwe n'undi mukobwa bari batatu mu modokari.
ariko twebwe yari duhitanye byanga bikuru bibaye tureba ni ukuvuga ngo umukecuru aricaye ibumoso bw'umushoferi yatambara umukandara aba yapfuye umukandara wamufasha guma gukubita impanga kuri parabrise n'uyu mukobwa urabona ko nawe yamutemye hano kubera umukandara yari yambaye nawe wamutemye kuvuga ngo ataza ko yambaye umukandara ibi turi kuvuga byabaye ibindi amajampe yamenaguritse y'amapine yamenaguritse bimenetse aha cyangwa nibyo byatumye itumuhana warwanye nayo ariko yabuze fire ko twe twabonye biba gusa twabonye biba pa arwanye nayo yabuze fire amaze kubura fire nibwo ubonye amajampe yamenetse kuko yayikatishaga kwizi borodiranga borodirishwa bakore zimenyera mapine n'ubundi no kuvuga imodoka iturutse haruguru noneho mbona iza yiruka ariko mukuza yiruka mbona numva iri kugenda ifata amafiri ndebye mbona ihita yurira kano kaborodire none hari ku mudamu abaye nk'uwikanga abonye ageze imbere y'ibyapa ahita isa nk'iyongera umuvuduko ihita ikubita sinzi uko bigenze mbonye asa n'ureba imbere mbona ageze imbere y'ibyapa neza ihita yongera umuvuduko ihita ikubita niba yaturutse yabuze firi ntabyo nzi akunda kujera hariya nari mfite ubwoba ko nari nshobora kuba yari kumubitibwa nari ngiri mu bizunga base byashize yore wa muntu twebwe tubonye ize yirukanga kuko niba ruyitwaye ntitwamenya ni uko byagenze ariko imanukanye speed nini nyinshi cyane kigaragara cyo yashobora kuba yabuze file ashobora kuba yari afite umuvuduko mwinshi cyane niba wabimenya uko niba rutwe twebwe tubonye ikintu cyaduka nk'umurabi kitagikubita icyapa ari kirasenya ahubwo tugize amahirwe tuba twasize ubuzima nyina rudasumba nje nitwa Bitunguramya Abdara nkabandi umukozi wa Sasa Group nkabari njukuriye ambulance abashinzwe ambulance uko accident igenze njye ndi kuri ambulance ndi kuzitegura ko ari zinashaka kugera muri controle mu byo narebye numvisha imodoka ibura feri afashe feri arayibura mu kwibura ahisa yobora imodoka ku ruhande iramanuka ikubita icyapa iramanuka nanone ikubita indi modoka y'ivatiri ya gikumi iragenda kubita akamodoka ka yarisi kari imbere ya BTN uvuga ngo ikintu kimubayeho na accident agize abuze feri twahabaye nk'abatabazi ikintu twakoze ubutabazi bwihuse ko twe dushinzwe emergency nicyo kintu n'ugutabara abanyarwanda twakoze ibyihuse tuzana ambulance yacu dufata umurwayi mama we yaricaye imbere yaragize ikibazo tumuvana mu modoka ko vora yari nuza ikose yari yamufashe tumuvanamo tumushyira muri ambulance yacu ya Sasa Group turamujyana tumushyikiriza ku bitaro bikuru bya CHK mubonye yarari muri condition tubonye hano tuntu mu mwambika uvuga ngo yagize ikibazo cya ijosi ryababaye cyane agira n'ikibazo cy'umugongo kubera ko intebe yamufashe imuhuza n'imbere kuri tableau twakoze ubutabazi kugira ngo tumwihutishe kumuvana mu modoka babashe kumufasha kwa muganga ariko ikintu kiriho baramwitaho ubwo atavunitse umugongo n'ububabare gusa ari bukire